umukinnyi waje aje gukina igicuma kuva kakanya yari harimo umukinnyi ntago nta lisansi yabonye kubera wenda ibyangombwa bye byari bitarabona kuba yahohotewe icyo turaza kwiyambaza inzego zibishinzwe zifashe kutabara naho ibyo wabonye ubanje ijambo ngo narindi muri iriya ahubwo wenda uza gutunga mikoro uba wabonye igihe ntago ibyo bise nibereye muri kwesitiyo ni konsantire kuri maci nta bakinnyi babyitegeye bishoboka ko arimo ayindi ibintu bishoboka ntabwo bize ubwo waza gutunga nabonye gutunga abakinnyi mikoro mwaza kukibabaza njyewe ibyanjye kwari ugutoza ibyo bindi sinema sindi buvuge izina ejo bundi warebye maci kuri regionali ntabwo nzi iyo ari yo ariko ntabwo wabonye se ibindi ariko birashoboka ko insina ngufi hari igicumbi umuntu ngo yasenze mu izamu abandi barasengera hanze abandi barasengera ntabwo ibyo kuri igicumbi cyo si ikibazo we nkwiye kujya asubiza ikibazo cy'abakinnyi banjye performance zabo uburyo bitwaye uburyo twatsinze maci uburyo twanganyije uburyo twatsinzwe naho ibindi byo hanze buri wese mujye mumutunga mikoro we mwabonye yakoze ibyo abashe kubabwira kuri icyo kibazo